Mukamusore. Karame. Ariko numiwe ariko isi irashaje we. Ndagenza utese kandi. Wakwihorereye wa mubyeyi we ko ari agahomamunwa. Isi irashaje. Ntibajya bivuga tukirirwa yemwe isi igeze ku iherezo. None byagenze ute kandi? Wakwerekeye aho ko numiwe. Urareba cagiye mu gitondo ngira mva mu nka. Mvuye kubanjura. Torora. Nagize gutya neza ndi kumanuka neza hariya muri kiriya gikuyu cyo kwa Ntuza. Reba iki gihungu cy'urukara caha iki kigira amahane cane tuje ukibona. Iki caganguje se kingana gica? Kimwe cyo kwa Kamari. Neza kigire gutya neza yemwe mpari. Yemwe mpari n'amaso yanje ndeba. Yemwe ntaho yemwe ntatinya nuko ngana. Yakoze iki? Hari n'amaso yanje ndeba kigire gutya neza neza nta soni emwe cyari kimwirengejera. Cyamugize utese none? Cyagize gutya neza kikuburiye bwakabaga gifata kibe ujone umukobwa kamwe kakayumbuka aha. Aka gato kuko akabatesi. Ndakareba. Kare kumanuka mu gikuyu uzubona nuko kaba kameze. Yemwe agire gutya neza neza agira gutya ngiye kubona mbona mukubisa umutego amaguru ahinduka amahembe. Abinkase kandi. Yemwe uwaretse ko yabaye nkazo. Neza neza nta soni amaguru mbona ahindutse amahembe. Yemwe ndumirwa ngiye kubona neza neza mbona amuje hejuru. Ego bakobwa bakowe ko mbyumvisha amabera akikora ntonsa amujaho sukira ukirora. Nkirora wa mubyeyi. Ariko subu wifashe ukibona muja hejuru uri kureba. Nabuze nico mvuga. Wavuga ikizi. Ko nawe yarabishakara. Ariko nawe nagiye kubona yemwe mbona ubwuzu ni bwose yemwe nawe yarabishaka. Ariko reka mujeho uriya mukobwa ntaja yiyubaha. Tuje uraba ukuntu aja yambara. Ntaja yiyubaha, ntaja yiha agaciro. Aragenda akambara ubusa. Ibintu byose biri hanze. Wa muntu n'abasore bari hanga. Nja ntureba nkavuga nti mwana abagore b'iki gihe baracarera. Nabuze ico mvuga neza. Wavuga iki? Narebye ndavuga ati se nkora iki? Ubakora iki? Mwana wakora iki n'abana bubu ko nanje nari kuja kuvuga nkabona nturumbukanye nkabura mu biganza. Oya mana. Ariko mana nibagira n'isoni bakabikora kireba neza mpari ndo n'amaso yanje. N'amaso yanje neza ndora gute. Ko numiwe. Ariko ababyeyi bubu mana. Uriya mukobwa ntaza yiyubaha. Numiwe nabuze ico nkora. Utumirwa ari gukora iki se umusaza ungana nawe ku myaka ufite ukareba abana bari gukora ibyo bintu. Mukamuso umva nkubwire yemwe byabaye ndeba ariko yemwe navuze nti mana aha ahantu isigeze. Emwe tuve muri ibyo gira gutya genda unzanire bya byansi ngire nsubire mu nka n'ubundi dore ndabona amasaha yakuze ndabona izuba rirenze nsubire mu nka ndebe. Kabizanye mugabo mwiza gusa numiwe gusa nabuze ico wakora iki ko nta kindi. Genda nzanire ibyo byansi tuve muri aya magambo ntakererwa nsubire. Subscribe, comment, like and share. Ugenda koza subscribe.